Ahantu habereye ifoto. Now this one goes out to the ladies in the house. Shake it. Kevin loves you, baby. Calm down, calm down. Kade, kade, Biraryoshye. calm down. Wambereye urumuri ubukwigunga no. Babe, I love you so so much. Ese waba uzi ko iyo turi kumwe umunsi ushira ntabizi waba ugiye umutima ntubasha kujya. Umusaza. Yora. Umeze gute? Fresh. Akora uripiza nawe muri no minsi urukuncanga. Ngwino ariko tunaganira. Kubona njye nawe turi kumwe. I say, baby girl, you my princess, princess. We don't need any distance. Baby girl, you. Ndabona urimo wirya amaserifi. Uretse ariko uretse tubanza dusuhuzanye bya. Inzara mwana igiye kunyica abuta. Gute se mwana, gute kandi nari nzi ko ari wowe wari ubayeho neza. Ndashaka wenda ndabona inzara itarakugeze ejo ngo ibintu byakora ngira ngo ba mu mwobo. Ntabwo se urabona ubushuti butaradutandukanyije mwana? Noneho njye nkubwize n'ukuri. Ngiye kuva mu rugo no gucika noneho. Izina ry'Imana kuva mu rugo utaracitse ntabwo wataruka. Byonyine n'umuturanyi akubonye usohotse. Wagira ngo umeze nk'umuntu wari wibye inkoko. Iki cyorezo ko cyaje ari indwara Ntabyihoresha. Ubu gutya tuvugana. Nari mvuye kwa wa mutipe. Ndibona ndebe ko hari n'ikintu yandusha. Nkayo ndimo ndabona wibye amaserifa ariko nta mugayo. Avesha, none se kugira ngo duhunge inzara? Uzi kugira ngo njye mveyo? Usa nawe wonga inzara. Nawe wonga inzara siko akora muri leta. Ubwo wonga inzara. Avesha we byihorere. Ahubwo nari nzi ko mwebwe mw'abahinzi nimwe mufite ibiryo. Uzi ko ariko burya bro wishinyagura mani. Umwana twabahinze se kuva wabaho. Kuva wabaho. Wigeze ubona afata isuka agiye guhinga cyangwa mama afata isuka agiye guhinga cyangwa mukuru wanjye afata isuka agiye guhinga sha. Uzi ko nta na munsi w'uruko tugira. Ave byihorere sha, tuvuga makeya. Uzi ko twebwe baba baratwanditse ku rutonde rw'abantu bazafata ibiryo. Byaza bikatugarukiraho sha. Hari inzara irenze iyo ngiyo. Ariko baye byiza nyamara. Mwajya munasharinga ku baturage mu bantu mufite ku buryo mugasharinga ku bintu bijyanye n'imirire. Mugasharinga byibura ufite nawe akamera nk'udafite bagasangira. Asha rega leta y'u Rwanda mwana, leta y'u Rwanda iri kudufasha byose. Namwe rega si muhejwe. Namwe barabibazanira mu minsi iri imbere. Abizana si bazajya ubu ngubu umuntu none se umuntu utuye ruguru mu gahinga bazamenya ko matuye gute. Nta muyobozi wigeze aza kubarura se abaza abantu badafite ibiryo ra? Yarabaruye menuka yarabaruye. Wowe buriya urategerejwe. Mujye mureka gucika intege hakiri kare. Ntabwo uzi wa mugabo waririmbye ngo ibya Yesu ni ku murongo. Cyakora nari nagukumbuye. Ubu nzi ko noneho wananutse nkanjye neza neza washize. Iyo to njye ndi hafi kuba nka Kiriri. Ariko byihorere ibinure ni ibinure. Ariko mujama nuko mutimenyereje gukora amasengesho. Yesigaye nkora amasengesho y'iminsi 5. Narya, nanywa. Nkanywa amazi gusa n'icyayi. Nacyo kitarimo isukari. Ariko wowe uri kuvuga ikijumba cyakugize gutya buno riraha. Ave jama, ahubwo ubushuti bwadutandukanyije, ahubwo njye nari nzi ko ndaza kugusura ngo unyihere imyaka. Ko manga iwanyu utari no kunyingurira. Ariko noneho burya kumiro ni icupa. Ariko se nk'ubu muvandi nkawe uvuga ngo ikijumba kirimo kiranca kabi, ukavuga ngo umunsi urugo ngo birimo birahininika bica ubutaka, biri kwenda gutobora bizamuka mu gicu. Nkuko kubumva ibyo bivuze nta sono ufite koko. Aho wakavuga ati byibura ntabwo nawe icyo cyo urakibona. Uzi ko nkubwije n'ukuri. Mperuka kunywa icyayi cyagiye wa mugabo aduha amafaranga 500 nateka akaraga. Nibwo mperuka kunywa icyayi ntabwo nawe urakibona. Uzi ko ngewe byonyine byongeye ubu gutya tuvugana. Mperuka kurya kwa icitwa ibiryo byo mu nkono. Mperutse kubirya kuwa kabiri. Kwa none uvanga kwiriza. Ase bro urya ibyo muri restaurant. Karya umuriro barya ibyo muri restaurant si umuntu kuvuga ko none se umuntu restaurant zigikora. Nese ahubwo papa bararya muri restaurant zigikora. Ubushuti n'ubundi tujye twabugera. Nese ubu ngubu nta nubwo wandangira n'ikiraga cyane ari ikiyede cy'igihumbi mana. Ahubwo se uburyo nkubona wakora n'ikiyede. Uburyo nkubona uri muri irya maserifa ariko bro nyamara tunumvikane. Uburyo mbona uteye iwanyu. Ni ukuri kw'Imana barangiye nibwo nabona n'ikiraka. Ntabwo naza kukubwira, ntabwo nakujyana ku kiraka. Kuko njye uburyo mbona ukoze. Icyambere cyo urimo urawaje kwicara hano ku gasongero. Uri kwirya serifi nyine ndimo ndagenda mbasa. Nari ngutegereje se nari nzi ko uraca hano. Nari nzi mfite nyina gahunda. Ubu gutya tuvugana nari ngiye kwa wa mujama. Yaravuze ko afite ahantu ashaka kuzubaka. Urumva? Rero yari yaranyeho umujama arambwira ati uzarebe umutipe ushoboye. Ndahari. Yari afite icyubako muri ino minsi kandi gishobora kuba kiri bumare nk'iminsi, ariko njyewe uburyo nkubona ni ukuri kw'Imana, mbona wowe n'amazi akari ngo utagashobora. None se icya mbere kiwanyu uricara? Oya, ariko nawe ntukangire umuntu w'umunebwe. Aho se tuvugisha ukuri. Muri ino minsi uri umunebwe, uri umunebwe, abakozi mwarabirukanye. Umukozi wawe ukimufite. None se wowe nabonaga iwanyu ni inkoko. Twaramwirukanye, amafaranga yarabuze yo kumuhemba. Hano uri gukora iwanyu tuvuga ko uri kubafasha gukora imirimo. Ariko se we kubona n'akavura kari kaje. Sha bro, ahubwo we ndumva ugeze kure, numva ugeze kure. Ase ngeze kure ko ntari narenga ahantu ngiye, ngeze kure. Ahubwo ngiye kure ndi kujya mbona muri no minsi ukoze bro. Ariko se ubundi tuvugishe n'ukuri, nubwo bwose uri kuvuga ngo ushaka akazi. Nyine nk'ubu nkawe siko akora muri leta, mayi wawe ni umuganga. Ni gute ndaza ngakura umwana mu gipangu mujyanye ku kiyede? Ahubwo bro, ndumva uri no kunsebya, kandi ibyo bintu nge simbikunda. Simbikunda rwose. Mbese ndagusebya ukazajya unanira bro, nawe ukazajya unyine ibyo bintu nawe bigabanye. Oya mwana wanjye bigabanye. Njyewe ngo papa ngora muri leta, none se njye nzategereza ibya papa kuzageza ryari? Uko ari gushira zahembwa. None se nagakora akorera amabuye. Mwana njye ndabona nakurya n'imbwa y'ingumi y'izuru ugasigara uripyinagaza. Ukazajya umenyera. Kiravuga se nkubona urengeye yapfa mu kazi. Ega bro, nubundi abana bo mu bakire namwe mbazi kuva kera ntabwo. Ngo nibirenge mvura inkweto mwana manuka mvira iwanjye. Eka nigende mwana umutwe. Reke kumvugiraho ibiganiro bize nyamara twumvikane. Ushaka kugabanya ibintu by'ibikomba muri no minsi na muri no minsi umuntu wese agatu. Ariko sha ubundi ikijumba kimwe uriya kimaze kukubyimba. Karya umuriro hari ikintu wamaye. Genda mani vaho ngaho. Nari ndi kwirira selfie none telefone yanjye nayo itumye. Komeza mbyimba zawe, komeza mbyimba zawe. Manyamara. Mbyimba ni cyawe. Umaze kubyimba. Ahubwo reka twumvikane bro. Wongeye no kujurira gatoya. Ikiyede nari ngiyo nta gihombo. Bashaka iki? Ndamenye iki? Ibeshe bitema amagara kuko akushiragaza. Kubera ko ingisiko. Papa mitemo amagara. Kumvikane je nta muri. Jewe navutse nkarangwa n'ubuzima ku kiyami none aha ngaha twabiteka. Impanga nkayibona hano hasi. Yemwe umva mwana ntago wabinzana. Inde? Uzabaze sha uzabaze je papa afite n'amafaranga. Ngaho renga ngaho guri umugabo. Utagira ngo ndi nawe. Ngaho guri umugabo none wongera kuvuga umugabo. None ubwo ngaho ngaho. Jewe nte nakuvuna. Uvuna nde? Uvuna nde? Uvuna nde washe? Uvuna nde wa muswa? Ngaho ngaho.